Okay, that's what's up, ladies and gentlemen. Reka nizera ko mukomeje kugira ibihe byiza cyane amuherere wose nizera ko mukomeje kugira amahoro n'amarwa mu byo mukora kandi ko imigisha y'Imana ikomeje kubana namwe aho muri hose. Nkomeze gushimira mwese mukomeze kuduha ibitekerezo bigiye bitandukanye abadukurikira baherereye mu ntara z'igihugu zose aho ziva zikagera adukurikira bari mu burasirazuba amajyepfo amajyaruguru ndetse n'umujyi wa Kigali. Mwese tubahaye ikaze ariko nanone ntabwo tubagiye abadukurikira bari hanze y'u Rwanda. Mwese turabakunda abantu bese twa twatanze ikizamini tugira ngo tuvugane aho abakunzi ba RTV bose bari muri famiye mwese ahantu tuzagira gute tuzahurira tukaganira. Message nyinshi ndi kubona no muri comment abantu bese bari kuvuga ko tuzahurira I Kigali. Mukomeje rero mutore kugira ngo turebe ahantu mu mpera z'uyu mwaka tuzagira gute tuzahura tukagira gute tukaganira. Hanyuma rero ngibisanzwe is your boy Tupac family on ya indi ni RTV. Uyu munsi ndi kuvuga nihuta cyane. Kuvuga nihuta cyane umuntu turi kumwe yavuze ko afite igihe gitoya ageza hano ameze nk'umuntu unaniwe ageza hano ameze gute ariko muraza kumenya impamvu tumufite impamvu turi kumwe nawe uyu munsi kuko araza kutwibwira amakuru yawe. Amahoro. Amahoro. Yego tumeze neza. Wambaye neza uri amasengesi. Merci. Aha hanyuma rero bakunzi ba RTV uyu muntu mumfashe tumuhe ikaze kuri kamera za RTV mbisanzwe tugahe ikaze kuri kamera za RTV. Murakoze cyane. Mwatangira mwibwira abadukurikiye hanyuma tukabona gukomeza kujya gute kuganira. Murakoze cyane kumpa ikaze muri famiye yanyu ya RTV. Ndi umubyeyi amazina yanjye nitwa Mama Mia ku izina ry'umubyeyi. Naje kubasura uyu munsi ko mfite impamvu zingenza. Yego. Nturutse kure ni nayo mpamvu nabwira ko nihuta kugira ngo ntaza kubura uburyo nsubira mu rugo. Ariko byabaye ngombwa ko ngera hano kugira ngo tuganire kuko nabwiye nitwa Mama Mia nturuka mu majyepfo. Mu majyepfo kandi abona mu majyepfo nabo mu karere tumaze kubasuhuza. Mwakoze cyane nabo barakurikiye ngo no mu majyepfo hagana he. Mu karere ka Huye. Mu karere ka Huye. Mu karere ka Huye ahantu nzi nzi ahantu umuntu aca hari umuhanda uriho imigano ukawucamo ugakomeza no muri za bahita muri zari ni hehe muri zari ugakomeza muri wa muhanda w'imigano ugakomeza ukagenda ukagera ahantu bita Itumba ukagera kuri IPRC ukagera no kuri kampisi ya UR yego ya UR ukahantu uciye muri rya shyamba ryanyuze ugera gutyo ukazamuka hejuru bahita muri Alberto muri Alberto urumva ko aho ngaho rero mpasi none wowe ubwo utuye mu kahe gace umurenge wa Tumba. Itumba Tumba ntazi ngo abantu babagize gute babakire ntago ari cyane n'ibisanzwe cyakoze no kuba baba bakire ni byiza ko ntawanga gukira ntawanga kubaho neza ntacyo habaye mu rugo iwacu yego ariko nyine ariko mu busanzwe umuntu abimbwe ntabwo yambeshye ngo abakire bose b'intuze batuye ngo umuntu batuye Itumba oya haba n'andi makaritsiye ari VIP ariko Tumba nyine no iraziherekeje nayo nta kibaye kuko wanga kubivuga mubye nayo nta kintu ibaye imeze neza imeze neza nishimira kwituramo yego kandi ubwo n'abadukurikiye bahita babona ko umuntu nyine uhatuye bahita bamenya uko bimeze bahita bamenya ukuntu bimeze bivuga ko aba ari ukujajinga urebeye inyuma neza kamwereka none se urumva niyo wajajinga uhereye inyuma n'ubundi n'ubundi iyo ubona agiye kujajinga hera inyuma ukagenda imbere inyuma agerageza kuguha gake ko imbere byaba bimeze inyuma hatanga informasiyo zose ntabwo ari zose yamenya zose gute se nyine uburiya bw'uko umuntu gutya civica hagiye ni civica physical physical ukahita umenya uti uyu muntu rwose uyu muntu bimeze neza bimeze uko biri si byo se n'abadukurikiye ngabadukurikiye none bazaduhe comment batubwire niba mbeshye tubifate muri uwo mujyo nyine yego ariko nibyo tubifate ko ari byo ok tubifate ko ari byo tunabisinyira uko aha hanyuma rero Mama Mia hajya Mia n'amafaranga najyaga numva indirimbo ya kamiliyoni ingana ariya Mama Mia ubwo nyine yavugaga mama w'uwo mwana nyine Mia ubwo nari nzi ukuntu bavuga nyine
kera twa yadukaje amafaranga yitwa urumiya urumiya eh urumiya akurumva nuteka nimba ari ugusanisha na namiya nyina ariko eh ariko nyine ubwo gye nahise numva nyine kubera ko mu myaka yacu kubera ikintu caje nita nyine mbisanisha n'urumiya automatise ni mama miya nyine okay ubwo ariko ntuze ubwo miya ni izina ry'umwana izina ry'umuntu ubwo ni izina ry'umwana yego ah hanyuma rero mama miya ubu rero ngiye kuvuga kuno story yose yatangiye yego ntabwo nyivuga yose ndavuga hari umuntu wampaye nimero zawe yego arambira ngo nguhamagare ngibyishye mwageze gute mwabivuganye hanyuma ubwo rero najya ngo hakanya byose se nko bivuga ubwo najya nyine wumve ko namenye nimero nabonye nimero zawe umuntu se yabarinda guhamagaye umuntu yampaye nimero zawe arambira ati ibintu byose mwabivuganye arabizi ningo mvugisha ntago uri bundushye ni umwana bita Sumaya yego ako eh ndi kukomeza kumwita umwana kandi andi utakubera ko we yarabyaye nge nyiraho ngaho nyinyigumiwe ni umumama we bita Sumaya hanyuma rero Sumaya muraziranye Sumaya mupfana iki Sumaya ni iki mwavuganye cyatumye uri hantu bujye kutubwira muri rusange bise kuno story ya stay yego mwanya no wawe urakoze cyane Sumaya ntago mvuze ngo tuziranye wakumva ko ari byo kumenyana nawe mu bundi buryo ariko Sumaya ni umwana wanjye eh umwana wawe yego ubwo gute eh ni umwana wanjye ni umwana w'umuvandimwe wanjye ubwo urumva nanjye ndi umubyeyi we kuko mvukana n'umubyeyi we eh uvukana na papa we oya no na mama we eh okay ubwo na nyawe ubwo mbanyira ngo numve koko ubwo wowe uri muri umuntu wa mama Sumaya eh uri muri umuntu wa mama Sumaya yego abadukurikiye murabona ko muri famiye yo kwa mama Sumaya hava iki hava ba mama nzobe gusa nzobe gusa kuko rebye mama Sumaya ko nakuna meze nawe noneho nzobe ni umuryango ni umuryango kandi yanzobe kuko nyine hari umuntu ari ko munagira inzobe ariko akaba nta amafaranga afite nyine uko usanga ari ko tumeze none amara iyo afite inzobe nta mafaranga afite ujya nyine yanze igendeza mu tubara ariko none inzobe yawe ya mama Sumaya gutyo gutyo usanga nyine kanyirira ubona twerurutse oya kanyirira neza bigaragara ko hari ukuntu nyine gutyo yego ngaho komeza tubwire ubwo uri muri umuntu wa mama Sumaya yego niyo mpamvu nakubwiye ko ndi umuvandimwe wa mama Sumaya bo Sumaya ni umwana wanjye wa mukuru wanjye haraciye igihe kirekire ntazi amakuru ye tutavugana amakuru ya mama Sumaya cyangwa Sumaya Sumaya ariko na mama we turavugana ariko si cyane bya buri munsi kubera impamvu z'ubuzima umuntu aba atuye kure twese turabizi ko hari igihe n'icyumweru cyashira hari umuvandimwe utavugishije ariko umwana arampamagara arambwira ati mama muto mfite ikibazo ndashaka kukuganiriza ari Sumaya guhamagara yego ambwira ati mfite ikibazo gikomeye ndabwira se amakuru y'iminsi ko ngo uheruka bitameze neza nubwo nahamagaye mama wawe yanga kumfata ndamwandikira ntiyansubiza ngeze aho nyine ndamureka mbona ko nawe ari umuntu mukuru cyane ko ari na mukuru wanjye nakenera kumvugisha nk'umuvandimwe we azambwira ati nahugutse tuvugane muvandimwe ndategereza ndaheba mu cyo gihe namubazaga namuhamagaraga cyangwa mwandikira amubaza amakuru y'umwana ko hari yaciye iminsi numvise ko we n'umwana ari we Sumaya batameranye neza hari akabazo umwana yagize umubyeyi arivumbura aramwanga arimo avuga ko anamwirukanye mu rugo umwana icyo gihe avuga ko mama we yamwirukanye mu rugo muri cya gihe yari atwite umuryango umaze kumenya ko atwite ni kera cyane nibwo duherukana afata umwanzuro wo kwirukana umwana mu rugo ariko nyuma tubimenye nk'umuryango ugahamagara nka musaza wakamaze mama Sumaya mwavuganye ati umwana yambwiye ngo bamwirukanye ati bajije nyina arambwira ati namwirukanye ntabwo namutunga mu rugo namutungaga ari umwana none yabaye umugore nagende simushake iwanjye twamugira inama yo kugara umwana mu rugo arayanga aratubwira ngo azabitekerezaho nyuma niko kwanga kutwita amakuru y'umwana tuyabura gutyo tuyoberwa umwana yagiye cyane ko tutari kubasha kumushaka kontakti ze ntazari ziriho na mama we wakaduhaye amakuru
turamubura nta kadusuzugura wenda nta ese no muri famiye ukuntu ukuntu amazi misa twitwara natwe no muri famiye nyine ukasanzwe yimeriye afite akabazo agira umujinya afite ukuntu nyine ahita yitwara ukabona ko yashyize ku ruhande adashaka kuvogera ubuzima bwe cyangwa umuryango we turamureka nyine byature ko azacururuka akatubwira ikibazo kimeze cyangwa umwanzuro yafashe ku mwana umwana ari hacaye igihe kirekire nibwo nabonye musibeje umwana mpamagara afite agahinda arambwira ati mama mutoya ndashaka kukuvugisha ati mfite ikibazo urabizi ko mama yanyirukanye ndambwira twe twarakubuze manishimbwa twongeye kumva amakuru yawe kukubura na mama yatwimye amakuru kuko uzi ko adakunda gutanga amakuru y'umuryango y'urugo rwe turarekera ngo turebe iherezo ryari ubwo umpamagaye imana ishimwe se kutishimye ameze ati mfite ikibazo antekereza uko ibibazo bimeze ari by'umuryango wa mukuru wanjye numva ni ikibazo kirekire cyafashe indi ntera kitakabaye hagati y'umuryango umubyeyi n'umwana kuko niyo umwana yakosa aba ari umwana mu rugo nta handi ho kujya nta wundi wo kumugira inama cyangwa kumugirira impuhwe atari umubyeyi we bwa mbere na mbere yego numva rero ni ibintu bibabaje ko umwana afite agahinda ndavuga nti ubwo arambwira ngo mama dogo nshaka kujyana mama mu buyobozi ariko nafashe umwanzuro wo kubanza kuvugisha famiye wenda byakunda nambwira reka ubanze uvugishe famiye turebe ikibazo mbere kukijyana mu zindi nzego nk'umuryango turagufasha twumve icyo umubyeyi abivugaho kuko ni umuntu nawe afite amarangamutima agomba gucururuka we yari yaguhamaga avuga ko agiye kujyana umubyeyi we mu buyobozi avuga ko zari ihe mpamvu itumye agiye kumujyana mu buyobozi ko yamwimye umwana yabyaye okay ndashaka kumumuha atanashaka ko abana n'uwo mugabo ari ibibazo nyine bimeze nabi mu muryango mama we yamubujije amahoro mu buryo bwose nta muha umwana yamwirukanye atwite nta mumuha ndetse naho ari nabwo ntamerewe neza ko amubwira ngo atahe akambwira ko atamuha umwana ahubwo akeneye ko wagaruka mu rugo nicyo kibazo cya Sumaya ako nyine umva ko umwana atorohewe afite ikibazo gikomeye nk'umuryango urumva natwe dufite ikibazo kiradukomereye yego hanyuma rero ubwo birumvikanye bakunze ba RTV nyine uko nyine ari kutubwira nanjye Sumaya nibwo yambwiye ati navuganye n'iki navuganye na mama mudogo wanjye ese mama ubu ngubu mbona muvukana na mama Sumaya muri bangahe tuvukana na mama Sumaya turi batanu muri batanu ubwo ni wowe mama Sumaya na mukuru urumva turi batanu turi abakobwa batatu n'abahungu babiri bacu n'abahungu babiri ariko ubwo twese turi abantu bakuru ni abapapa n'abamama rero ndabona wagira ngo ni wowe nuzi njye muto njye muto njye muto mu rugo iwacu niyo mpamvu yahise akwisandura cyane Sumaya cyane ko ari umwana nareze urumva biroroshye kurenza uko yajya kubwira abakuru cyane bavuga ko njye namwumva icyo namufasha nawe nkamubwira abandi hanyuma bakunze bari tuvuye ko muri kubyumva Sumaya nyine yarambwiye ati navugishije mama mbere yuko njya mu buyobozi nyine hari undi mama nawe bari hafi yaramugira inama anamubwira ati waba uretse kujya mu buyobozi tukabanza tugaca mu muryango gutyo tukareba ko yenda noneho ikibazo cyane nyine na mu muryango tukabona kujya muri ibyo by'ubuyobozi bundi arambwira ati ampa nimero bati uyu muntu muvugishe namuvugishe nubwo yari yabanje kwanga ko ibintu bica kuri kamera ariko ndamwinginga ngo yarakwinginze ngo arakubwira ngo ntabwo nabyumvaga uburyo ibintu by'umuryango biza ku makamera ariko ni uko ntari numva uburemere bw'icyo kibazo ko cyafashe indi ntera kandi ambwira ko byajemo guserera bijya no kuri kamera arambwira rero utaje kubi nawe utaje kuri kamera hari abantu benshi babiboneye kuri kamera batazi iherezo ry'ikibazo cyanjye batazi ko nimba ngira n'undi muntu natakira mu muryango ariko uje byaba byiza kwitanga nyine kugira ngo ntababaze umwana kuko n'ubundi afite ikibazo ababaye yemera kuza n'ubwo buryo ngeze hano yego hanyuma rero nawe namubwiye ati se umuntu nimuvugisha akanga bati ntabwo abyanga byose nawe musobanuriye byose ambwiye ati ngo nze kukuvugisha nibwo nakurangiye hanyuma rero abantu benshi ubungubu bari kwibaza ati umaze kutubwira icyo upfana na mama Sumaya n'iki n'iki ariko turi kwibaza ni iki cyatumye noneho uhaguruka hariya
ihuye ukaza mpamvu naje umwana arambwiye ndambwiye nzahamagara mama wawe nubwo atamfata ndagerageza mwandikira na message mbwire ko mukeneye byutuka cyangwa nkoresha indi nomero atamenye anambwiye ati nago ari cyo cyifuzo nifuzaga wamfasha nka mamdo ese urashaka iki sumaye anambwiye ati ndashaka ko uhura na mama wanjye kuko njye nta nyumva nk'umwana we niko we nk'umuntu muvuka na wenda yakumva ambwira nta kibazo ndagerageza nshaka uburyo mpura nawe nibikunda tugahura ndamubaza impamvu akujushubya yego ni umwana yakora ikosa ariko umubyaberaho nyine kubabarira umwana kandi akamwakira ntakomeze kumubuza amahoro ubwo najemo rero kugira ngo ndebe ko nahura na mama Sumaya numve icyo avugaho kuri icyo kibazo afitanye n'umukobwa we yego ndebe ko byanakunda kubahuza amakimbirane mu muryango akagabanuka agashira Okay. Hanyuma rero bakunze ba TV nko muri kubyumva mere rero yaje hano kugira ngo arebe ukuntu yahura na mama Sumaya aganire rwose nyimana no kumubwira na mama Sumaya na namuhamagaye nubwo nyine byanze kugorana nyine akabanza akadutukangura minyajya agira amahane nakunumvise ko namwe kera nyine yajyaga agira amahane mugasanga rero na namuhamagaye kanongere muhamagare noneho numva hano ageze then ubwo impamvu kuba ari kugira ngo abantu babanze kumenya ni ukubera iki umuntu turi kumwe hanyuma reka nze muhamagare noneho okay hanyuma turebe ukuntu bahura bakanire turere ko rwose kino kibazo cyakemuka abana bakabaho neza amahoro akagira gute amahoro agahinda nimero ye nayo isebenzeho hanyuma reka muhamagare muhamagare numva ahantu ageze kugira ngo utaza kugira gute uciyemo alo mwongeye kwirirwa neza mama mwiriwe neza amakuru yo kwirirwa turaho tumeze neza se uratugeraho ryari noneho mama yewe hari utuntu ndimo yego ndabageraho n'udusoza n'udusoza urabona byafata nk'iminota ingahe se mami wacu yewe ubusobanuro nakubwira ngo birafata iminota ingahe rwose wa muhungu we nimwe nidusoza ndaje nta kibazo mbarere ariko se urashaka ubundi urashaka iki nagira ngo nyine duhure hari umuntu nyine nshaka kumuganira gusa nta bindi bikomeye urashaka ko kumuza na wa mugore se bemeye ko umwana wanjye umwana wanjye se wenda baba baganiriye akemera kugaruka akaba ari byo wenda ushaka kumurira hamwe nawe we nyine wanyaruka uraza guhita ubibona ariko n'ubundi nabyo biri muri ya nzira yo kugira ngo ikibazo gikemuke none se yaba ari we nawe arimo ariko nyine gutyo yewe nimwihangane rero ukuntu urimo nindusoza ndaza nawe munyihanganiye rwose oke nta kibazo rwose ubwo ngubwo ka tube twihanganye tube dutegereje yego murakoze sawa mami wabyumvise turamwinginga nyine inshuro nyinshi turabanza tukamwinginga kuko hari igihe twemerera ati ndaza tugategereza ndaza bikazamara imyaka n'imyaka ataratugeraho ariko ubwo wenda yumvise ko harimo kugira ngo gikemuke ikibazo ashobora kuza turihangana iyi minota icumi tujye tumutegereje hari ikibazo yego nta kibazo twari byo byanzanye ndamutegereza oke hanyuma ari bakunze ba TV reka tujye dutegereje mama Sumaya hanyuma nahagera turaganira bisanzwe